Niba igihugu gishobora gukora amafaranga, kubera iki u Rwanda rudakora amafaranga menshi ngo ruyahe abaturage barwo kugira ngo bave mu bukene, ubushomeri bugabanuke, hanyuma na bizinesi abantu bakora zirusheho kugenda neza? Ese koko ntabwo bikwiye yuko igihugu gikora amafaranga menshi buri gihe? Muri iyi video tugiye gusobanura impamvu u Rwanda rudashobora gukora amafaranga uko rwishakiye n'icyo byateza ku bukungu bw'igihugu. Kugira ngo turusheho gusobanukirwa, reka duhere ku kibazo cya mbere. Ubundi amafaranga akorwa nande mu Rwanda? Mu Rwanda amafaranga akorwa na banki nkuru y'igihugu ariyo bita BNR. No mu bindi bihugu amafaranga akorwa na banki nkuru y'igihugu. Mu Rwanda rero twebwe dufite BNR. Mu nshingano rero za BNR harimo gucapa cyangwa se gukora amafaranga, hakabamo kugenzura ubukungu bw'igihugu, hakabamo kandi kugenzura agaciro k'ifaranga mu Rwanda, hakabamo no kugenzura uko amafaranga atembera mu gihugu imbere, money in circulation. Ariko BNR nka banki nkuru y'igihugu ntishobora gukora amafaranga buri uko ibishatse, cyangwa se ntishobora gukora amafaranga kuko abantu bayakeneye ari benshi, kuko abakene babaye benshi, kuko mu gihugu nta mafaranga arimo. Icyo ngicyo urakimenya. Reka mbahe urugero. Mujya mubona ko mu nama ya guverinoma bajya batangaza yuko u Rwanda rufite umwenda rwasabye muri banki mondiyale cyangwa se muri banki zishinzwe gutsura ubukungu bw'ibindi bihugu, ugasanga u Rwanda rufite umwenda, ndavuga inguzanyo, rugomba kwishyura. Ugasanga buri gihe u Rwanda ruhora rufite umwenda. Ntabwo ari u Rwanda gusa, n'ibindi bihugu biba bifite amadeni bigomba kwishyura. Iyo u Rwanda rushaka nko gukora ibikorwa remezo, rusaba inguzanyo mu bihugu bindi. Iyo u Rwanda rushaka gukora ibikorwa remezo, rusaba abaturage inguzanyo rubicishije muri government bond, impapuro mpeshwamwenda. Hahandi bakubwira ngo BNR yashyize impapuro mpeshwamwenda za miliyari izi n'izi ku isoko, hanyuma ukagenda ugatanga amafaranga bakaguha urupapuro mpeshwamwenda. Iyo u Rwanda rubonye rero ayo mafaranga ruyakoresha mu mirimo ifitiye igihugu akamaro, hanyuma rukazayaguhana n'inyungu. Icyo ni ikintu ugomba kwibazaho. Noneho uribaza ngo kubera iki u Rwanda rukora amafaranga abantu bakayabura, bagashomera, rugafata n'inguzanyo, hanyuma rukagira n'igihe rugashyira impapuro mpeshwamwenda ku isoko kugira ngo rushobore gukomeza gukora ibikorwa byarwo cyangwa se bifitiye inyungu abaturage? Ni ukubera iki rero rudakora amafaranga? Ibi nibyo tugiye kurebera hamwe twese. Ku kibazo cya kabiri, abantu bakunda kwibaza bati kuki igihugu nk'u Rwanda kidacapa amafaranga menshi? Kuki kidakora amafaranga menshi? Ngiye kubabwira impamvu igihugu kidashobora guprintinga cyangwa se kidashobora gukora amafaranga menshi. Ariko mbere y'uko nanabikubwira, banza umenye ko n'aya mafaranga tubona mu Rwanda, yaba inote yaba ibiceri, burya ntabwo akorerwa mu Rwanda. Nubwo tuvuga ngo ni BNR ikora amafaranga, Banque Nationale du Rwanda cyangwa se National Bank of Rwanda, ntabwo
mu by'ukuri ariya mafaranga mubona mwirirwa mufata mu ntoki, amafaranga twirirwa dufata mu ntoki, nta n'igiceri na kimwe, nta n'inote n'imwe ikorerwa imbere hano iwacu mu Rwanda. Amafaranga kugira ngo aboneke, u Rwanda rugomba kujya kuyakoresha mu bindi bihugu byo hanze. Nushaka kuhamenya aho bayakoreshereza nzahakubwira. Ni ukuvuga ngo rero gukoresha amafaranga nabyo ubwabyo ni coste ku gihugu. Niba rugiye gukoresha inoti za 5, niba ari iza 2, ruzishyura charges cyangwa se ruzishyura nyine iyo serivisi yo gukorerwa amafaranga. So ibyo ngibyo urabimenya. Noneho rero kubera iki u Rwanda rudakora amafaranga menshi cyangwa se rudaprintinga amafaranga menshi? Ngiye kukubwira rero impamvu ya mbere ikomeye. Impamvu ya mbere ikomeye ni ukubera yuko u Rwanda ruramutse rukoze amafaranga menshi rukayashyira hanze, rukayaha abaturage, rugakura abantu mu bushomeri, habaho icyo bita inflation cyangwa se inflation. Ni ukuvuga inflation ni uburyo amafaranga atakaza agaciro. Iyo amafaranga abaye menshi hanze ahita atakaza agaciro, icyo gihe ibicuruzwa byo birahenda kuko ibiciro byabyo biba byiyongereye. Muri rusange ubundi amafaranga ari mu gihugu agomba kujyana n'umusaruro w'igihugu, ari byo bita GDP cyangwa se Gross Domestic Product. Ni ukuvuga ngo umusaruro w'imbere mu gihugu ugomba kungana n'amafaranga ari mu gihugu, bigenda bibaransa. Iyo amafaranga rero abaye menshi mu gihugu kandi umusaruro ari mukeya, ni ukuvuga ngo ibicuruzwa bihita bihenda, amafaranga agata agaciro, hanyuma bikaba binakuraho purchasing power cyangwa se ubushobozi bwo kugura. Ni ukuvuga ngo tuvuge niba amafaranga abaye menshi, tuvuge bongereye imishahara, abakozi bahembwa amafaranga menshi, nibahurira ku isoko n'umuntu udafite uwo mushahara, ntabwo uwo muntu azibona ku isoko, kubera yuko umuntu ufite umushahara azagura. Niba ikiro cy'umuceri kivuye kuri 500 kikajya kuri 5, wa muntu uri guhembwa umushahara mwinshi we azashobora kwishyura icyo kiro cy'umuceri cyahoze kiri kuri 500 none kikaba kigeze kuri 5. Icyo gihe amafaranga azaba yataye agaciro kubera ko nubwo yafite ari menshi ariko ari kugura utuntu duke. Noneho wa wundi we utari unayafite ntabwo azashobora kwafodinga ibyo biciro by'ibicuruzwa. Iyo rero ni impamvu ikomeye ya mbere ituma igihugu kidakora amafaranga menshi. Ndayikubwiye ni yuko amafaranga ahita atakaza agaciro, hanyuma hakabaho n'izamuka ry'ibiciro. Impamvu ya kabiri rero ni iya gatatu. Impamvu ya gatatu ni uko u Rwanda ruramutse cyangwa se igihugu kiramutse gikoze amafaranga, agaciro k'ifaranga karagabanuka, habaho icyo bita depreciation. Ni ukuvuga ngo amafaranga y'abaturage ntabwo aba ashobora kugura ibintu byinjira imbere mu gihugu. Tuvuge muzi ko ibintu byinshi nko mu Rwanda dukonsoma, si mu Rwanda gusa, ni muri Afurika hose, ibyinshi bituruka hanze, amavuta, ibiki. Donc ntabwo twihagije ku buryo dukonsoma ibyakorewe iwacu gusa. Imyenda, bya bindi byose mubona bituruka hanze, byaza mu ndege, byaza mu mato. Icyo gihe iyo amafaranga abaye menshi ahita ay'imbere mu gihugu ahita atakaza agaciro, noneho
hakabaho icyo bita depreciation, abaturage ntibashobore kuba bagura ikintu icyo ari cyo cyose giturutse hanze. Ni imwe rero mu mpamvu yindi ikomeye ituma u Rwanda cyangwa se igihugu kidakora amafaranga menshi. So indi mpamvu ya kane, impamvu ya kane ituma u Rwanda rudakora amafaranga menshi ni ukongera ubushobozi bwo gukoresha nabi amafaranga. Ni ukuvuga ngo u Rwanda ruramutse rukoze amafaranga menshi, ruba rwongereye ubushobozi abantu bakoresha nabi amafaranga. Iyo ni indi mpamvu ya kane. Impamvu ya gatanu rudashobora gukora amafaranga menshi ni ibibazo byo mu micungire y'ingengo y'imari. Ni ukuvuga rukoze amafaranga menshi, mu ngengo y'imari havukamo ibibazo. Mwibutse yuko niba u Rwanda rukeneye amafaranga rusaba inguzanyo, kugira ngo iyo nguzanyo yishyurwe ni uko u Rwanda rugomba kongera imisoro. Kugira ngo imisoro nayo yishyurwe ni uko abaturage baba bafite ibyo bakuraho amafaranga, ibyo bejeje, ibikorerwa imbere mu gihugu. Ni ukuvuga GDP yo yiyongereye, icyo gihe n'amafaranga ariyongera, n'ubukungu bukiyongera, amafaranga akagumaho arambye. So indi mpamvu ya gatandatu ishobora gutuma u Rwanda cyangwa se ikindi gihugu icyo ari cyo cyose kidakora amafaranga menshi ngo cyahereza abakene bave mu bukene, cyahereza abashomeri bave mu bushomeri, ni uko byateza icyuho hagati y'ubukire n'ubukene, byateza icyuho hagati y'abakire n'abakene. So muri make, kugira ngo amafaranga abe menshi mu gihugu ntabwo ari byiza, kubera ko bishobora guteza kwiyongera kw'ibiciro, bishobora guteza kugabanuka kw'agaciro k'ifaranga ry'imbere mu gihugu, bishobora guteza ubukene mu baturage benshi, kubera yuko purchasing power cyangwa se ubushobozi bwo kwishyura, ubushobozi bwo kugura ikintu buba bwagabanutse. Niba ikiro cy'umuceri cyaguraga amafaranga 500 kikaba kigeze ku bihumbi 10, wa muntu utabonaga ya mafaranga 500 cyangwa se wayabonaga bimugoye, urumva azashobora kugura icyo kiro cy'umuceri? None se wa muntu wari ufite umuryango atungisha ibiro by'umuceri 20, 30 ku kwezi, urumva azaba agishoboye kubatunga? Oya. So hari aho rero hari ibihugu bimwe byigeze bicapa amafaranga menshi nko muri Zimbabwe, maze hatera ubukene. Koko hateye ubukene bukabije kugira ngo ubwo bukene buveho, kugira ngo ibibazo by'amafaranga menshi buveho, byasabye imbaraga n'igihe kirekire ubuyobozi bw'igihugu. Ngira ngo nko ku bantu bigeze bajya muri Congo, hari amafaranga y'amakongomani abaho ukunda gusanga bayatwaye mu ntoki ari menshi cyane, ari menshi pe, mu ntoki cyangwa se mu gikapu. Ariya mafaranga akenshi iyo uyavunje nko mu manyarwanda, uba ushobora gusanga umuntu atwaye igikapu cy'amafaranga y'amakongomani, ariko mu manyarwanda ari nk'amafaranga 20,000 cyangwa se 30. So rero gukora amafaranga menshi ntabwo ari byiza, kubera yuko niyo u Rwanda rumaze kubona ko, iyo BNR ibonye ko mu gihugu harimo gusirikira amafaranga menshi, rushaka uburyo ruyarekipera, rushaka uburyo ayo mafaranga ava mu baturage. Rubikora gute? Ni ukuvuga ngo amafaranga ari mu giturage avamo gute iyo yabaye menshi mu baturage cyangwa se mu gihugu? Kuko BNR ibibona buri munsi. Ikintu cya mbere BNR ikora ni uko isaba amabanki gushishikariza abantu gusevinga amafaranga, ikabaha inyungu nyinshi. Iyo ni intambwe ya mbere. Iyo abantu rero bumvise ko banki iri gutanga amafaranga menshi y'inyungu, bihutira kujya kuyasevinga.
ubundi buryo ibikoramo banki y'igihugu ni uko ihita ishyiraho gahunda yo gucapa amafaranga mashyashya atandukanye na ya yandi ari gusirikira, hanyuma bakabwira abantu kuza guhinduza amafaranga, icyo gihe bahita bayarekipera. Niyo mpamvu rero buriya umuntu iyo bavuze ngo bagiye guhindura amafaranga, hari abantu benshi bayaryamana mu nzu ugasanga arabahombeye. So ni nayo mpamvu rero buriya badatuma yuko amafaranga aba menshi asirikira mu gihugu, ntabwo byemewe. Amafaranga agomba kujyana n'umusaruro w'ibyabonetse mu gihugu, kuko bigomba kubaransinga. Iyo kimwe kibaye cyinshi cyangwa gikeya, hazamo n'ubundi ibibazo. So ni iki rero cyafasha abaturage kuva mu bukene badategereje ko BNR cyangwa se banki nasiyonari yakora amafaranga menshi? Abantu bajyaga batekereza yuko u Rwanda rushobora gukora amafaranga menshi rugahereza abaturage maze bakava mu bukene, abandi bakava mu bushomeri. Ni iki ahubwo cyafasha abaturage kuva mu bukene? Icyafasha abaturage kuva mu bukene si ugucapa amafaranga menshi, si uko BNR cyangwa se leta izaprintinga amafaranga menshi, ahubwo ikintu cya mbere gifasha abaturage kuva mu bukene ni uguteza imbere ubucuruzi, bizinesi, tugakora bizinesi zitandukanye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kongera imikorere no guhanga imirimo mishya, gukora cyane. Icya gatatu, kongera umusaruro w'ibyo twiyezereza iwacu mu gihugu cyangwa se gross domestic product. Burya iyo umusaruro wabaye mwinshi n'amafaranga araza kandi ku buryo burambye. Ikindi ni ugukura nyine amaboko mu mifuka, abantu bagakora bakihangira imirimo bakiteza imbere, hanyuma amafaranga akaboneka. So ikindi nanone ni ugukora cyane, kubera yuko iyo umuntu akoze cyane abona amafaranga, agera ku byo yifuza. Nugomeza gutegereza rero ngo igihugu kizaprintinga amafaranga gihereza abantu amafaranga aboneka ari menshi mu gihugu, utakoze ntabwo bishobora gukunda. So ni ukuvuga ngo BNR igendera kuri monetary policy kugira ngo imenye gukontorora money in circulation, amafaranga atembera mu gihugu uko angana, n'uburyo atakaza agaciro n'uburyo yiyongera mu gaciro. Mu by'ukuri ibyo dukora iyo bihurijwe hamwe bituma umusaruro w'igihugu wiyongera, ariyo GDP, hanyuma ari nako amafaranga yiyongera, ubukungu bukazamuka. Nta nzira y'ubusamo iba mu iterambere ry'igihugu, nta nzira y'ubusamo iba mu iterambere ry'umuntu ku giti cye uretse gukora cyane. Iyo ubukungu bwiyongereye rero, amafaranga yinjira mu gihugu cyangwa se mu baturage abagumamo kandi akagumamo mu buryo burambye, bakayabona, ubukene ntibubakubite. So gukora cyane nibwo buryo bwonyine bwo kuva mu bukene no kugera ku iterambere. Nukora cyane, nanjye ngakora cyane, ngakora bizinesi, tukihangira imirimo, tugahanga imirimo mishyashya, ubukungu bw'igihugu, umusaruro w'igihugu GDP uziyongera, ubukungu buzamuke, tubone amafaranga ku buryo burambye. Niba rero ushaka kumenya byinshi ku bijyanye n'ubukungu bw'u Rwanda, cyangwa se kumenya uko amafaranga akora mu gihugu, kumenya bizinesi n'amahirwe byo kwiteza cyangwa se byagufasha kwiteza imbere, kora subscribe kuri BVI Empire, kubera ko hano tunyuzaho ibiganiro bifasha abantu kwiteza imbere, bigatuma bagera kuri financial freedom. Niba iyi video rero hari icyo igufashije, kanda like, wibuke kuyisangiza abandi kugira ngo nabo uko igufashije ibe yabafasha. Hanyuma twandikire muri comment ikibazo, igitekerezo, inyunganizi se, turabyishimira cyane. Reka nguhe bonus rero niba ugeze hano tukiri kumwe muri iyi video, nkubwire business ebyiri ushobora gukora uyu munsi zikakwinjiriza amafaranga niba ubishyizemo ubushake. Business ya mbere ni ukurangura no gucuruza
moto z'amashanyarazi. Murabizi ko muri iki gihe u Rwanda rwimakaje rero gahunda ya green transport. Green transport ni transport itanduza ikirere, idahumanya ikirere. So ni muri urwo rwego ibinyabiziga zaba moto zaba imodoka zikoresha esanse biri kugenda bicika. Uramutse rero ufite igishoro ukajya kurangura moto z'amashanyarazi yaba Sipiro cyangwa se Ampasati ukaba wazicuruza, iyi ni bizinesi izamara igihe kirekire kandi abantu bamaze kuyitangira ubu ngubu bageze kure. Iyo ni bizinesi nzagukoreraho, icyo bisaba igishoro nuko yunguka naho warangurira izi moto. So bizinesi ya kabiri rero ni ugukora sitasiyo ya moto z'amashanyarazi. Ntabwo ari sitasiyo ya esanse, ni sitasiyo ya moto z'amashanyarazi, hahandi uhindurira abamotari bafite moto z'amashanyarazi amabateri. Ngira ngo mujya mubona ahantu usanga batonze umurongo ari nk'ijana bari kujya guhinduza batiri. Ni sitasiyo yo gucaginga amabateri hanyuma ugahindurira umumotari uriya ukoresha moto z'amashanyarazi. Izi ni bizinesi ebyiri ziri kwinjiza amafaranga menshi cyane kubera ko green transport niyo igezweho mu Rwanda. Niba ushaka ko nzagukoreraho video kuri irambuye kuri izi bizinesi zombi, byandike muri comment section hanyuma ndazigukorera. Wakoze rero kubana nanjye. Niba ari ubwa mbere wageze kuri BVI Empire, ntugende udakoze subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro byacu byo gutaha. Kanda like kuri iyi video niba hari icyo igufashije. See you then.